بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbanje ku izina ry'Imana nyiri mwingira imbabazi, ishimwe n'ikuzo n'ibyo witeka Allah, umuremyi w'ibiremwa byose. Ndahamya yuko nta yindi Imana ikwiriye gusengwa mu kuri uretse Imana imwe rukumbi, ariyo Allah, nta bangikanywa n'icyo ari cyo cyose. Ndetse ngahamya yuko Muhammad ari umugaragu w'Imana, akaba n'intumwa yayo. Amahoro n'imigisha by'Imana imusakareho, n'abiwe n'abasangirangendo be, n'aba bakurikiye mu byiza, abazakomeza kubakurikira mu byiza. Dusaba Allah yuko yadushyira muri umubare. Bavandimwe Islam, turacyakomeza isomo ryacu. Uyu munsi isomo ryacu ry'uyu munsi turarebera hamwe fadlu majalisi adhikir, ibyiza by'ibyicaro birimo kwibuka Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no gusingiza Imana. مجالس الذكر هي أزكى المجالس وأشرفها وأنفعها وأرفعها وهي أعلى المجالس قدرا عند الله وأجلها مكانة عنده. ibyicaro birimo kwibuka Imana Allah subhanahu wa ta'ala no gusingiza Imana ni ibyicaro byiza, ibyicaro bifitiye akamaro kuri wa wundi ubibonekamo, kandi imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bifite umwanya. Waqad waradat nususun kathiratun fi fadli majalisi dhikr, hari imvugo nyinshi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zaje zitugaragariza ibyiza byo kwicara mu byicaro birimo kwibuka Imana Allah subhanahu wa ta'ala no gusingiza Imana. Bikhilafi majalisi al-ghafla allati la yakumu minha al-jalisu illa binaqsin fil iman, mu by'ukuri byicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana biba impamvu yuko umuntu imani ye kwemera kwe kurushaho kwiyongera, nabwo ubuzima bwa roho ye, nako gutunganirwa k'umugaragu akagerageza kuba umutoni imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, bitandukanye n'ibindi byicaro bidafite inyungu, bidafite akamaro umuntu ashobora kuba yakwicaramo rimwe na rimwe nta n'icyiza yakura muri icyo cyicaro yicayemo, usibye kuzicuza impamvu yatakaje umwanya we muri ibyo byicaro bitagira icyo bimwongerera mu kwemera kwe ndetse no mu buzima bwe bwa buri munsi. Waqad kana salafu rahimahumullahu yahtamuna bihadhihi almajalis a'zama alihtimam, abatubanjirije mu kwemera harimo n'abasangirangendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakundaga ibi byicaro bakabiha n'umwanya. Urugero twatanga ni urugero rw'umusangirangendo Abdullah ibn Rawah radiyallahu anhu, imwana imwishimire. Kana ya'khudhu biyadi an-nafari min ashabihi fayaqul, hari igihe yafataga bamwe basangirangendo akabafata ukuboko akababwira ati muze ta'alu nu'minu sa'a, muze byibura dufata umwanya w'isaha twemera Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'alu falnadhkurullah, muze twibuke Imana Allah subhanahu wa ta'ala dusingize Imana. Wanazdadu imanan bita'atihi, twongere imani zacu turushaho kumvira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Agasoza ababwira ati la'allahu yadhkuruna bimaghfiratihi, nidukora ibi ngibi tukibuka Allah tugasingiza Imana hari igihe natwe Imana izatwibuka ikatugirira impuhwe ikatubabarira ibyaha byacu.
وكان عمير بن حبيب الختمي رضي الله عنه يقول نوي مسنجرنجو ndo yitwa عمير yakundaga kuvuga agira ati الايمان يزيد وينقص فقيل وما زيادته ونقصانه yigeze kuvuga ati imani y'umuntu iriyongera ikanagabanyuka bagenzi be baramubaza bati ese kugabanyuka kwa imani ni ukuhe no kwiyongera kwa imani ni ukuhe qala arababwira ati idha dhakarana allah azza wa jalla wa hamadnahu wa sabbahnahu fadhalika ziyadatuhu ituramuka igihe dusingije allah duhimbaje imana tugashimira allah subhanahu wa ta'ala uko niko kwiyongera kwa imani y'umuntu وإذا غفلنا وضيعنا ونسينا فذلك نقصانه ariko nituramuka twirengagije Allah tugatakaza umwanya wacu tukibagirwa imana mu byukuri uko niko kugabanyuka kwa imani kumuntu wal atharu anhum fi hadha al maana kathira imvugo nyinshi dusanga wasangira ngendo bintumwe imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam zitugaragariza agaciro kwicara mu byicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana izo mvugo tubakomoramo ni nyinshi cyane turebe hamwe rero mu byiza byo kwicara mu byicaro birimo kwibuka Allah subhanahu wa ta'ala no gusingiza Imana icya mbere ni uko majalisu dhikr hiya riyadul janna fi dunya byicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana nibwo ubusitani bwo mu ijuru hano kuri isi ubusitani bwo mu ijuru hano kuri isi muri hadithi iboneka mu gitabo cya imamu ahmad wa tirimidhi n'abandi ana anas bin malik radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal idha maradtum bi riyadil janna fartau qalu wa ma riyadul janna qala hilaku adh-dhikr muslimin umwe imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabwiye basangira ngenda arababwira ati nimuramuka munyuze mu busitani bwo mu ijuru nimukajye mubunyuraho gutya gusa ahubwo mujye mubwinjiramo murye ku matunda ari muri ubwo busitani murye ku byiza biri muri ubwo busitani musorome amatunda ari muri ubwo busitani nunyura mu busitani bwo mu ijuru ntukabuceho gutya gusa abasangiranye ndibabaze intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubusitani bwo mu ijuru ni ubuhe intumwa y'imana intumwa y'imana irababwira iti hilaku dhikr ni ibyicaro birimo kwibuka allah no gusingiza imana no guhimbaza imana bityo abanyayisilamu iyi ni imvugo y'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam itugaragariza yuko icyicaro kirimo kwibuka allah no gusingiza imana ni ubusitani mu busitani bwo mu ijuru ورواه ابن أبي الدنيا والحاكم وغيرهما من حديث جابر بن عبد الله قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال مري حديث ياتري نجابر بن عبد الله ما نمشي من رفزتي ومنسونج نمي مع محمد صلى الله عليه وسلم يرتوزي أرتوجيرتي يا أيها الناس يمبان arababwira ati irta'u fi riyadil janna mu by'ukuri mujye mwinjira mu busitani bwo mu ijuru maze murye mu byiza biri muri ubwo busitani kulna babwira intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah wa ma riyadul janna abaza intumwa y'imana ubusitani bwo mu ijuru ni ubuhe intumwa y'imana irababwira iti majalisu adh-dhikri n'ibyicaro birimo kwibuka uwiteka allah subhanahu wa ta'ala intumwa y'imana ikomeza ibabwira irababwira iti faman kana yuhibbu an ya'lama manzilatahu inda allah umuntu wifuza kumenya urwego arimo imbere y'uwiteka allah subhanahu wa ta'ala uburyo imana imufata urwego afite imbere y'uwiteka allah subhanahu wa ta'ala falyanzur kayfa manzilatu allah ta'ala indahu agenzura we arebe allah we amushyira mu ruhe rwego urukundo rwe akunda allah rungana gute umwanya aha imana ungana gute yibuka imana kangahe asingiza uwiteka allah subhanahu wa ta'ala kangahe ku munsi
فإن الله تعالى ينزل العبد منه حيث أنزله من نفسه. aravuga ati ngo mu by'ukuri Allah urwego ashyiramo umuntu urwego agushyiramo biterwa nawe urwego uba wahaye n'umwanya uba wahaye Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo rero iyi hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratugaragariza yuko ibyicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana, umuntu kubikunda kubyicaramo ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko aba yahaye icyubahiro Allah subhanahu wa ta'ala, aba yahaye umwanya w'iteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo Allah nawe akuzamura urwego akagushyira mu gice runaka bitewe n'uburyo nawe wubashye uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gusoza isomo ryacu ry'uyu munsi, tugiye gusozereza hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itugaragariza ibyiza yo kuboneka no kwicara mu byicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana. Numa Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi iboneka mu gitabo cya Bukhari na Muslim, muri hadithi yacu na Abu Huraira radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi malaikatan sayyahuna fil ard yatufuna fi turuq yaltamisuna ahla dhikr. Ngo mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala afite abamalayika, inshingano zabo nuko bashinzwe kugenda kuri isi bagenda bazenguruka ahantu hagiye hatandukanye, nta kindi bagamije gushakisha ahantu hari icyicaro kirimo kwibuka Allah no gusingiza Imana. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما إيمانكم إذا تقرا مري حديثي فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تعالى أبو بامريكا إيو بسانز أبا بري مكيشر بري مبارسين جزا الله سبحانه وتعالى بربيرا نبكفوك باتي هلموا إلى حاجتكم وموزي موزي إيشم أشاكك إيشم أرموشني جيشي ترتيبون. قال إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم كمزة أتوبيرتي فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا. أبو بكر مريكا بكزينغوكا أبو بكر ويتشا يمريجو تيشارو بكبزينغوسا أما بابا ياو inuma y'Imana ikatubwira iti bagakomeza kubazenguruka abo bamarayika kubera n'ubwinshi bwabo kugeza ukirere cyo ku isi samari dunia. Kala inuma y'Imana ikatubwira iti ubu rero iyo bagumye muri icyo cyicaro bakazenguruka abo bantu bicaye muri icyo cyicaro kugeza aho bageze hejuru ukirere samari dunia, Allah subhanahu wa ta'ala akababaza fayas'aluhum rabbuhum ta'ala wa huwa a'lamu bihim. Wa Allah akababaza ariko mu byukuri n'icyo agiye kubabaza Imana ibizi icyo igiye kubabaza, izi ni igisubizo cyayo, ariko Imana ibishaka kugira ngo igaragaze kare agaciro k'abantu bicaye muri kira cyicaro. Allah akabaza abamarayika akababwira ati bariya abantu mwasanze muri kira cyicaro abo bantu muri kumwe nabo madha yaquluna, n'iki barimo baravuga? Abamalayika bakabwira Allah subhanahu wa ta'ala bakamubwira bati yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka, barimo baragusingiza, barimo baragushimira, barimo baravuga ibigwi byabo, barimo baribukiranya. Qala Allah kabwira abamalayika ati fayaqulu hal ra'awni, ese ko barimo baransingiza, barimo baranshimira, barimo baransaba, barimo baravuga ibigwi byanjye, bari bambona baranzi? Abamalayika bagasubiza Allah subhanahu wa ta'ala la wallahi ma ra'awka, ntabwo bari bakubona yewe Mana nyagasani wacu. Qala fayaqul kayfa law ra'awni, Allah akababwira ati ese kuba barimo baranshimira basingiza batari banambo nta n'umwe wari wambona, iyo bari kuba barambonye byari kuba noneho byari kugenda gute? Abamalayika bagasubiza Allah law ra'awka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tahmidan wa tamjidan wa akthara laka tasbihan,
ya Allah iyo bari kuba barakubonye bari kongera biriya byicaro bicayemo bari kubyongera umubare n'amasaha bari kurushaho kugusingiza bari kurushaho kugushimira bari kurushaho kukuvuga ibigwi byawe qala fayaqulu Allah akongera akabwira abamarayika akavuga ati ma yasaluni ese ni iki barimo baransaba ni iki bansaba abamarayika bakabwira Allah yasalunaka aljanna nta kindi barimo baragusaba baragusaba ijuru qala Allah akababwira ati hanira auha ibyo juru bansaba bambwira ko nzabaha nzabinjizamo bari baribona qala fayaqulun la wallahi ya rabbi ma auha ibyo juru ntabyo bari babona Allah akababwira ati fakayifa law annahum ra'awha iyo bari kuba bararibonye byari kuba bimeze gute none abamarayika bakabwira Allah bakamusubiza bati law annahum ra'awha kanu ashadda 'alayha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'dama fiha rahbatan iyo juru bari kuba bararibonye noneho bari kurushaho kugira ubushake bwo kurushaho kukwibuka no kugusinyiza no gukora ibikorwa byiza ndetse banakurushaho no kurushaho kugusaba cyane kugira ngo bazabone iryo juru qala fayaqulu Allah kongera akababaza ati famimma yata'awadhuna ese ni iki barimo baransaba ngo mba nzabarinde ni iki bansaba ngo nzabarinde abamarayika bakabwira Allah minan nar nta kindi basaba yuko bazabarinda usibye yuko basaba yuko bazabarinda umuriro wa jahannam qala imana ikababwira iti wa hal ra'awha ese umuriro basaba bansaba yuko nawo barinda ntibazawujyemo bari bawubona barawuza qala bakabwira Allah abamarayika bagasubiza imana bati la wallahi ya rabbi ma ra'awha uwo muriro ntabwo bari bawubona imana ikababwira iti fakayifa lawura awuha iyo bari kuba barawubonye noneho byari kuba bimeze gute imana abamarayika bagasubiza Allah lawura awuha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafatan iyo bari kuba barabonye umuriro bari kurushaho kuwutinya bakawugendera kure bakagendera kure n'igikorwa cyari cyo cyose cyaba impamvu yuko bajya cyangwa se binjira muri uwo muriro qala Allah akabwira abamarayika akababwira ati mwumve abahanda isilamu mwumve ibyo bibazo byose Allah yabajije abamarayika n'uburyo abamarayika basubije imana mwumve umusozo w'iyi hadithi mwumve impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mwumve uburyo Allah akunda umugaragu wicaye mu cyicaro kirimo kwibuka Allah no gusingiza imana yaba ari mu musigiti yaba ari mu rugo rwawe yaba ari ahandi hantu muri sare runaka harimo kwibuka Allah no gusingiza imana no kwibukiranya mwumve umusozo w'iyi hadithi amagambo Allah asoza abwira abamarayika aba bantu baba bumva iyi nkuru cyangwa se ibi biganiro Allah agirana n'abamarayika ntabwo aba ari abo bamarayika gusa n'abandi bamarayika bose bari mu ijuru bose baba barimo barakurikirana iki kiganiro Allah arimo aragirana n'aba bamarayika bashinzwe kugenda ku isi hose bashakisha ibyicaro birimo abantu kwibuka birimo abantu bibuka Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ubwo na roho z'intumwa n'abahanuzi bari mu ijuru nabo baba barimo barakurikirana ibyo biganiro Allah arimo aragirana n'abamarayika imana ikahita ibwira abamarayika ikababwira iti fa ushhidukum bagize abahamya mube abahamya banjye anni qad ghafartu lahum yuko bari abantu bicaye mu cyicaro baba bariye ibyaha byabo rebe bafande islam impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ni mazima ninde utari udafite ibyaha muri twebwe ninde wicaye muri iki cyicaro udafite ibyaha ariko kwicara muri iki cyicaro urimo urumva amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala urimo urasingiza Imana ushimira Allah uhimbaza Imana mwumve inyungu nuko Allah abwira abamarayika akanabagira n'abahamya Imana ikababwira iti ibi nkoze ibi mbabwiye muzambera abahamya mbagize abahamya yuko qad ghafartu lahum bariya abantu nabo bari ibyaha mwumve abandi isilamu ibyiza by'ibyicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana aba umwe mu bamarayika akabwira Allah subhanahu wa ta'ala mwumve uburyo umumarayika asubiza Allah abwira Imana iti
fihim fulanun laysa minhum innama jaa lihaja. Muri bari abantu bicaye muri kiriya cyicaro ntabwo bose bari bazanywe no kumva amagambo yawe no kugusingiza no kugushimira, ahubwo hashobora kuba harimo umuntu wari wifitiye izindi gahunda, afitanye gahunda na mugenzi we, kubera ko mugenzi we nawe ari muri icyo cyicaro akavuga ati nta bundi buryo mfite ngomba kumurindira. Urumva we amurindi yicaye muri icyo cyicaro kubera ko hari uwo ategereje, ntabwo ahagumye ngo kugira ngo asingize Allah cyangwa se akurikire inyigisho cyangwa se abere kumwe n'abandi barimo kwibuka Allah no gusingiza Imana. Ariko kubera agaciro k'iki cyicaro Allah subhanahu wa ta'ala asubiza uwo mumarayika akabwira n'abamarayika muri rusange akababwira ati humul julasau la yashqa bihim janisuhum, ngo kiriya cyicaro bariya abantu bicaye barimo baranyibuka bansingiza barimo baribukiranye mu by'ukuri n'ubarimo kubera impamvu zindi, kubera agaciro k'icyo cyicaro n'ubwiza bwacyo, nawe mu by'ukuri nawe ibyiza by'ibyo cyicaro nawe arabibona kabe niyo nta yari ifite izindi mpamvu zimwicaje muri icyo cyicaro. Allah akavuga ati icyo cyicaro abarimo bose bahita bahinduka kuba beza, n'izo mpuhwe ntabwo ziri kuri ba bandi gusa bicaye kubera kunyibuka no gusa, na wa wundi waje kubera impamvu runaka nawe abona izo mpuhwe zanjye n'imbabazi zanjye. Bityo abanyesilamu, ibi ni byiza byo kwicara mu cyicaro kirimo kwibuka Allah no gusingiza Imana. Mu gusoza reka twongere turebere hamwe iyi hadithi isoza n'iri somo. Abi Sa'id al-Khudri umwe mu basangira ingendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ati kharaja muawiyatun ala halaqatin fi al-masjid, umwe muawiya nawe n'undi musangira ingendo yinjiye mu musigiti asanga harimo abantu bicaye bari mu cyicaro barimo barasingiza Allah bibuka Imana bibukiranye. Arababaza ati ma ajlasukum il, arababwira ati ma ajlasukum, niki cyabicaje kubera iki mwicaye mu musigiti uyu mubare ungana gutya abantu 10 abantu 20 abantu 5, niyihe mpamvu mwicaye mu cyicaro muri musigiti? Baramusubiza bati jalasna nadhkurullaha ta'ala, twicaye ahangaha turimo turibuka Allah tunasingiza Imana. Arongera arababwira ati Allahi ma ajlasakum illa dhak, murahiye ku izina ry'Imana nta yindi mpamvu bicaje usibye yuko murimo muribuka Allah munasingiza Imana. Kalu baramusubiza bati wallahi ma ajlasna illa dhaka, turahiye ku izina ry'Imana nta kindi kitwicaje usibye yuko turimo turibuka Allah tunasingiza Imana. Kala arababwira ati, arabasubiza ati ama inni lam astahlifukum tuhmatan lahum, kuba mbarahije ntabwo mbarahije ari uko ndimo ndabashinja ikintu runaka cyangwa se ntemera ibyo mumbwiye. Wama kana ahadun bimanzilati min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aqalla anhu hadithan minni, ngo kandi nta muntu n'umwe warushaga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwigisha no kubwira abasangira ingendo no kubabwira ibyiza. Ariko ibi mbabwiye, aya magambo mbabwiye nuko umunsi umwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigeze kwinjira mu musigiti isanga abasangira ingendo bari mu cyicaro. Faqala intumwa y'Imana irababwira iti ma ajlasukum, ni iki kibicaje? Qalu, babwira intumwa y'Imana jalasna nadhkuru Allaha ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana lil islami wa manna bihi alayna. Intumwa y'Imana babasubiza intumwa y'Imana twicaye ahangaha twibuka Allah dusingiza Imana dushimira Allah watuyoboye idini w'Islamu. Intumwa y'Imana irababwira iti Allahi ma ajlasukum illa dhaka, murahiye ku izina ry'Imana nta yindi mpamvu yabicaje muri iki cyicaro. Qalu, babwira intumwa y'Imana wallahi ma ajlasna illa dhaka, mu by'ukuri nta yindi mpamvu usibye iyi ngiyi tukubwiye. Qala, intumwa y'Imana yababwira iti kuba mbarahije ntabwo mbashinja icyo ari cyo cyose, walakinnahu, ahubwo usibye yuko atani Jibril, Jibril yanzi arambwira ati فأخبرني أن الله تعالى يباهي بكم الملائكة. سيدي يوكو
Jibirili yaje arambwira ati mwe mwicaye muri icyo cyicaro Imana yabishimiye kugeza aho yanabatakiye abamarayika irababwira iti murebe bari abagaragu banjye icyicaro barimo baranyibuka bansingiza bashimira kuba narabayoboye inzira y'Uwisilamu banamhimbaza kubera iyo mpamvu rero mwabamarayika bariya bantu ni abantu beza mubakunde mbababariye ibyaha byabo bityo abanyesilamu kuba Allah yakwishimira akanagutakira n'ibindi bimwe abamarayika bari mu ijuru ni ibigaragaza yuko icyo gikorwa uba urimo urakora ari igikorwa cyiza kandi gishimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye ati la yaqudu qawmun fi majlisin yadhkuruna Allah fihi illa fahaffatuhumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. Mbona abantu bazicara mu cyicaro cyo ari cyo cyose kirimo kwibuka Allah, kwigishanya Qur'ani, gusoma Qur'ani, usibye yuko Allah aboherereza abamalayika bakabakikira, Allah akababarira ibyaha byabo, Allah akabamanurira impuhwe zabo. Si ibyo gusa, Allah kanabataka mu bamalayika bari mu ijuru. Bityo abanyesilamu, famajalisu dhikir sababun azimun min asbabi hifdhil lisan, kwicara mu byicaro birimo kwibuka Allah no gusingiza Imana ni imwe mu mpamvu ifasha umuntu kurinda ururimi rwawe no kuvuga ibidashimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibaze uyu mwanya tumaranye twicaye turimo turibukiranya dushimira Allah duhimbaza Imana, ibaze iyo tutari kuba twicaye muri iki cyicaro iyi minota 3:20, wenda iyo wari kuba uri mu zindi gahunda, ibaze iyo minota wenda yari gushira uri mu zindi gahunda zitashimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo rero kuba yicaye muri iki cyicaro biri mu mva yuko mu mpamvu birinda ururimi rwawe kuba wabeshya, wasebanya, wavuga mugenzi wawe, wabeshyera mugenzi wawe n'ibindi bigiye bitandukanye umuntu akoresha ururimi rwe. Bityo abanyesilamu, ibi ni bimwe mu byiza umuntu abona iyo yicaye mu cyicaro kirimo kwibuka Allah no gusingiza Imana. Kandi ni hadithi irakundisha abantu kudatakaza umwanya wabo bari mu byicaro bidafite akamaro. Umuntu ukamara isaha ebyiri wicaye ahantu gusa mbese ukabigira n'akamenyero ugatakaza umwanya wawe. Kandi izi nyigisho zi hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zikanakangurira abemera Imana kugerageza gufata umwanya byibura amasaha 28 agize umunsi, ugerageza ufata umwanya wicare mu cyicaro kirimo kwibuka Allah no gusingiza Imana uhimbaza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Harimo ibyiza byinshi cyane. Bityo abanyesilamu, fanasal Allah subhanahu wa ta'ala an yu'ammira awqatana bita'ati, turasaba Allah yuko yadushoboza igihe cyacu Imana ikaduha imbaraga zo kugerageza kugikoresha mu bikorwa byiza twubaha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yushaghila majalisana bidhikrihi wa shukrihi wa husni ibadati, turasaba n'Imana Allah yuko yadushoboza ibyicaro twicaramo bijye birangwa no kwibuka Allah no gusingiza Imana no gukora ibikorwa byiza bigiye bitandukanye. Wa an yutiyana min majalisi lghaflati wallahwi walbatil, turanasaba Allah yuko yaturinda kuba mu bantu barangwa no kwicara mu byicaro bidafite akamaro, ibyicaro uburyo n'umuntu ashobora kuba yabibonamo ibyaha. Dusaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala yuko yakomeza kuduha imbaraga zo gukora ibikorwa byiza, kandi Allah niwe nyiri impuhwe nyiri imbabazi. Dusaba Allah yuko yazaduha ijuru akaturinda umuriro wa Jahannam. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uyu mwanya twamaze turimo turibukiranya Allah azawudushyirire ku minzani y'ibikorwa byacu ku munsi w'imperuka. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.